reka tubashimire kandi twahe ikaze ni umukurikira makumyabiri n'ibiganiro tubagezeho gatanu kuri gatanu twizere ko aho muri hirya no hino hatandukanye mumeze neza mu nyemere rero tunyarukire muri congo maze turebe kuri ubu uko byifashe muri congo umutwe wa fdr waba wongeye kugaba ibitero sima usiga ku ngabo za repubulika iheranye na demokarasi ya congo ndetse ngo zigamije kwihuraho ubutegetsi bwa repubulika iheranye demokarasi ya congo yibona atwani ferugisi cseke di cilombo bitewe n'uko ngo bemeye gusinya ko umutwe wa fdr usenywa ukavanwa ku butaka bwa repubulika repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu yandi makuru kandi ni uko umunyapolitike Moyize Katumbi utavuga nk'umwe mu bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yatangaje ko abona ko hari bamwe mu bantu bo hejuru mu butegetsi bw'iki gihugu ko bafite inyungu mu ntambara ingabo za kongo efakideze zihanganye mu wa emu makumyabiri na gatatu maze ikaba impamvu nyamukuru ituma iriya ntambara itarangira tubaha ikaze mu makuru rero ku buryo burambuye tujye guhera ku yo Uh, muriubundi muri congo aho e, mutwe e, wa fdlr wongeye kugaba ibitero ku ngabo za e, mza efardes za kiriya gihugu ni kandi repubulika iharanira demokarasi ya kongo yamaze kwemera gusinya ko umutwe wa efuperi ugomba gusenywa ukavanwa ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'amasezerano yasinyewe i rwanda aho ku mpande zombi hagati y'u rwanda ndetse na kongo minisitiri kayikwamba frereze wagena wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yamaze gusinya kuri iyi myanzuro weamaraga ku byemezwa na perezida atwani felix du cirombo uyobora repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni imyanzuro yasinyiwe rero i rwanda aho izi mpande zombi zari ziyemeje kuzahura mu bantu hagati ya kongo ndetse n'u rwanda nyuma y'ibyo rero ingabo umutwa efudere ahe wamaze kwifatanya na padiri thomas maze ngo kuri ubu ngubu bakaba bagiye kongera kugaba ibitero simusiga ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ngo biyemeje ko bagomba gusenya kongo ngo bagakuraho ubutegetsi bwa atwani felix sec de cilombo intambara rero idasanzwe yongeye kura cyangwa se yongeye kugaragara muri kongo ihagurukijwe n'umunsi wa fdr kuri ubu ngubu rero ngo wagabye ibitero si musiga ku ngabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo efar zatangaje ko rero ziyobowe n'umuvugizi wazo umutwe wa fdr nyine batangaje ko bagiye kukora ibishoboka byose bagakuraho ubutegetsi bwa atwani ferize chisekedi bakabuhirika maze ngo bakayobra kongo nk'uko rebo byakomeje kugenda bigaragara n'ubundi fdelr yari yakomeje gusabwa ko uh, hari amakuru yakomeje kugaragara yemeza ko umutwe wa fdelr ukorana byeruye n'igisirikare cya repubulika iharania demokarasi ya kongo kuri ubu rero kongo yemeye gusinya ko umutwe wa fdelr ugomba gusenywa ukavanwa muri iki gihugu nyuma y'ibyo rero fderr nayo yafashe karungu cyangwa se yariye karungu yariye amavubi ubu irimo iratera ibitero simusiga kuri efardes gusa umutwe wa rendo wamaze guhangana n'uyu mutwe wa fdelr aho rero biri gucakirana mu bice bitandukanye byo muri teritwari ya Zarubero ndetse na arucuru ni imirwano idasanzwe ikomeje guhuza izi mpande zombi ndetse n'umutwa efuperi aho hari kuri ubu ngubu bamaze kwihuza n'ishyaka rya padiri tomasi bakaba rero bashaka guhirika ubutegetsi bwa atwani felix secedit cilombo iyi mirwano rero irakomeje kuri izi mpande zombi gusa yamagingaya ntiharamenyekana aba amaze kuyasigaha ubuzima ku mpande zombi reka rero dukomereza amakuru n'ubundi ku yavugwa muri congo aho umunyapolitike muyisega tub utavuganye n'ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya congo yatangaje ko abona ko hari bamwe mu bantu bo hejuru mu butegetsi bwa kiriya gihugu ngo bafite inyungu mu ntambara ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya congo efagidase zihanganye mu rurimi rw'abanyamakuru bibiri makumyabiri na gatatu maze impamvu nyamukuru ituma intambara yo muri iki gihugu itarangira kuri ubu imyaka i irakabakaba itatu ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya congo efagadesi imirwano n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ni intambara rero kinja sayeso yashoyemo amafaranga menshi igura intwaro zigezweho indege z'intambara ndetse na za dorone z'intambara ndetse ngo inayitabazamo abacancuro b'abanyamahanga bikavugwa ndetse byumvikana ko imaze kuyishoramo amafaranga abarirwa muri imiliyoni makumyamiliyoni makumyabmiliyari makum ebyiri iz'amadolari repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'ubwo yashoye muri iyi ntambara uyu murengera w'amafaranga ni ishyamba zuriye zikuriwe na ajene haresi urutani macenga ziracyagenzura ibice bitandukanye bya aditwari ya rucuru mazisi nyiragongo urubero zigize intara ya yakivuye yAmajyaruguru wayizega tumbi rero n'ubutegetsi bwa kiriya gihugu mu kiganiro cyihariye cya aheruka kugirana n'ibinyamakuru bya agutuwari agutuwari na eugene afurike yavuze ko bitumvikana kuba ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo biyobora na atwani felix seceditirombo bwarananiwe gutsinda emu makumyabiri na gatatu nyamara ubwa joseph kabira bwaragizeho nyuma yo gukoresha kimwe cya kane cy'amafaranga repubulika iharanira demokarasi ya kongo imaze gushora muri iriya ntambara yagize ati ubwo emu makumyabiri na gatatu yirukanwaga mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nari guverineri hari ku butegetsi bwa perezida joseph Kabila ingengo y'imari ye yarengagaho gato cyangwa igakabakaba miliyoni magana atanu z'amadolari uyu munsi ingengo y'imari irenga miliyari ebyiri niyo imaze gukoreshwa niba dukoresha miliyoni magana atatu tukirukana umutwe wa emu makumyabiri na gatatu uyu munsi tukaba twarananiwe kwisubiza ibice bitandukanye igenzura kandi dukoresha miliyari ebyiri bivuga ko hari ikibazo gikomeye yavuze kandi ko impamvu iriya ntambara itarangira ari uko hari bamwe mu bantu bo ku ruhande rwa leta bayifitemo inyungu zihagije ngo bijyanye no kuba bayifashisha mu kwiba amwe muri ariya mafaranga yagize ati ku bwanjye navuga ko hari abantu biba amafaranga bitwaje ingufu z'intambara kuko amafaranga ntabwo agera ku basirikare Katumbi yunzemo avuga ko kuba kiba kiyinjaza ikura inyungu mu ntambara ihanganyeho n'umutwa makumyabiri na gatatu ziri mu mpamvu yihariye yariye kujya mu biganiro yarahiye kujya mu biganiro n'uriya mutwe wa emu makumyabiri na gatatu uyu munyapolitike yashimangiye ko ibiganiro hagati y'abanyekongo bose ari ngombwa na cyane ko perezida wa tundi perezida tuzeke di yanigeze gutumiza uriya mutwe ikihinshasa ngo bagirane ibiganiro gusa byaje kurangira bitagize icyo bitanga biza gutuma rero umutwa wa emu makumyabiri na gatatu ukomeza kugaba ibitero mu bice bitandukanye ari nako ugenda wigarurira uduce dutandukanye reka rero mbashimire mwari mwadukurikiye mu makuru n'ibiganiro tubagezeho gatanu kuri gatanu mudukurikira muri hirya no hino hatandukanye tubagezeho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye twibanda ku makuru agendanye n'umutekano na politiki by'umwihariko tugagaruka ku makuru arimo aravugwa ahantu mu karere kibiyaga bigarire reka mbashimire mwadukurikire aha aho muba mwoherereye hirya no hino hatandukanye byibutse gukanda sabusikwayide cyangwa sabune abone bitewe n'ururimi ukoresha ntiwibagirwe sheya cyangwa se epakitaje kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubagezeho gatanu kuri gatanu bijye bibageraho ndetse umuntu yasangize n'abavandimwe bose bagiye babasha k'uyumva gatanu kuri gatanu mw'imwe zirakurikiraho aho waba uherereye haba abari muri Tanzania abari muri uganda abari mu rwanda abari muri kenya abari mu burundi abari muri mozambique abari hirya no hino harimo ku mugabane w'uburayi abarimo ku mugabane Amerika abari hirya no hino ku isi hatandukanye turabashimiye mw'imwe mwese mw'imwe dukurikiye amakuru yacu rero tuba tubagezaho uko umunsi ugenda amasaha yicuma uko ibihe bihora bisimburana reka rero tubashimire mukomeze gukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu mwibuka gukanda gusa sabusikarayibe cyangwa se maze muzajye muba abambere kubona amakuru n'ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu ndetse mwibuka no kuyasangiza inshuti zanyu aho ziba ziherereye hirya no hino hatandukanye n'amakuru tuba twagiye tubatororokaniriza turabashimire rero ntimukomeze kugira imbagarike n'ubugingo